Iyi nyamaswa muri kubona kuri screen yanyu iri mu nyamaswa zigenda gake kandi zifite ubwonko bukora gake cyane kurusha izindi ku isi. Iyi nyamaswa yitwa koala. Koala irya amababi y'inturusu afite intungamubiri nke yanditse hafi ya nazo. Ibi ngibi bikaba biterwa n'imikorere y'ubwonko bwayo. Koala ifite ubwonko butagira iminkanyari cyangwa smooth brain mu ndimi z'amahanga. Smooth brain ni ijambo rikoreshwa mu kugaragaza ubwonko butarimo iminkanyari cyangwa utwenge tugaragara mu bwonko nk'ubw'abantu cyangwa izindi nyamaswa zifite ubwonko buhambaye. Ubwonko bufite iminkanyari myinshi buba buteye imbere mu mitekerereze ndetse n'ubwenge, kuko iyo minkanyari igira uruhare mu kongera ubuso bw'ubwonko, bigatuma bishobora kwakira no gutunganya amakuru menshi. Mu gihe ubwonko butagira iyo minkanyari cyangwa bufite mike, buba bufite ubushobozi buke bwo gutekereza no gusobanukirwa ibintu bivanze. Inyamaswa koala ifite ubwonko bufite iminkanyari mike cyane. Kubw'iyi mpamvu koala ikora ibikorwa birimo ahanini gusinzira amasaha 20, kurya ndetse